Navugaga, hano dufite abafatanyabikorwa batandukanye. Niba mwabyitegereje, hari ahantu handitse inyuguti ya W na F na P. Ntabwo nzi ikintu bisobanuye, ariko umenya bivuze World Food Program, nibyo muraza kunsemurira. Ikindi handitseho SNV, ntabwo nzi icyo bivuze. Ariko umenye ibindi byanditse ngo iki? Fatuma Farm to Market Alliance. Ibyo mvuze biraza gusobanurwa n'uyu muntu uri bubibwire mu kanya, baza kumuha amashyi, ababishaka bakongeraho n'impundu. Ni ukuvuga ngo dufite hano imbuto y'ibigori, ababashije gusoma, yitwa LIP 301, n'ubundi ikorwa na Sozo, ariko ku bufatanye na SNV na PAM, bahoze bazi umushinga wa Fatima. Kugira ngo Munyabarenzi niwe wazi kwita SNV, hari ni ku bufatanye bwacu twese kugira ngo turebe niba dushobora koko kugira imbuto iduha umusaruro mwiza. Babanje duhinga Pannar, Pannar iraduhenda. Iki ni ikigori wallahi, noneho ndeba. Bazana Rahama, turayigura, rimwe na rimwe ikananirwa gutanga umusaruro twifuza. Haje na Sozo, tugira na Wahashi. Nuko se Ariko babisarura. iyo Perezida wa Repubulika yavuze ngo umuturage ku isonga, mwumva icyo bivuze? Biravuze ngo amahitamo ni ay'Abanyarwanda mu gufata icyemezo ku mbuto dukeneye ko duhinga. Sibyo? Ni ukuvuga ngo dufite uburenganzira bwo kuvuga ngo twebwe ntabwo Pannar tukiyishaka, nta nubwo dushaka Wahashi, dushaka na REC, dushaka Rahama. Uwo ni umwanzuro nka koperative twemeranya, akaba ariyo dutumaho, sibyo? Rero ndagira ngo mu mwanya umuvandimwe uje mu kanya tutahoranye atwibwire, atubwire SNV turi kubona hariya ni iki, PAM yaje n'ite, Farm to Market irimo gute, hanyuma dukomeze kuri Sozo. Noneho twereka ibigori byayo byiza, tuze gukora amatora. Turavaho dukoze amatora, muri kunyumva? Turavaho dukoze amatora avuga ngo Wahashi, Rahama na ibindi ni biki na REC saison A 2026 2027, tuzahinga iyihe mbuto? Tube tuzi imbuto tuyemeze. Sozo agenda azi ngo afite urugamba rwo kuduha imbuto iduhagije, sibyo Sozo? Ndumva nibyo ngibyo. Duhe umwanya uyu muvandimwe atwibwire, umenye uwo ari we. Mwiriwe neza. Mwiriwe. Uranyumva n'abari hariya? Eh. Yego. Amazina nk'uko perezida abivuze, yitwa Vanessa Kirezi, akaba ndi umukozi w'ikigo cyitwa SNV. Yanditse hano, ni amagambo atatu atagoye. Ni ikigo cy'Abahorande gikorana n'abahinzi ku bijyanye no kongera ibiribwa, gufasha abahinzi kongera umusaruro mu bijyanye n'ibiribwa byose. Iki kigo kiri gushyira mu bikorwa undi mushinga witwa Farm to Market Alliance. Ni amagambo y'Icyongereza avuga ati tuvane umusaruro mu murima tuwugeze ku isoko. Uterwa inkunga na PAM. Perezida yabivuzeho, avuga WFP, ariya magambo atatu nayo ni PAM. Murayizi mwese, si tuyizi? Yego, niwe wawutekereje, uhereza SNV ngo ushyire mu bikorwa uwo mushinga wo gufasha abahinzi kuvana umusaruro mu mirima tukawugeza ku masoko. Ikintu kinini ukorana na koperative yanyu ya Bwiza, ahanini dukorana mu bikorwa byinshi bitandukanye, harimo kubongerera ubumenyi ku bijyanye n'imihingire myiza, gufata neza umusaruro, ku bijyanye n'imiyoborere y'amakoperative n'ibindi bitandukanye. Ni muri urwo rwego rero twakoranye na bagenzi bacu aribo ba Sozo, baduha iyi mbuto nziza cyane yabashe. Urebye hano niho itaperforminze neza ugereranyije n'ahandi, usibye ko naho murayibona nawe, sibyo? Ahandi ho hari aho yahetse bibiri, bitatu, bitewe n'uko imvura yagiye iboneka kandi binini bizima. Twakoranye nayo mu gushyiraho uyu murima shuri. Ntekereza ko mwawitayeho neza, nabashimira cyane abakurikiranye. Kuko ari nyine Mwakwiye amashyi. Bitatu. Cyane cyane. cyane nshimira umubyeyi niwe wari ushinzwe kandi yawukurikije. Ntabwo twaje wanyuraga hano ngo ubone ni umurima nk'indi, warabibonaga ko ari umurima shuri kandi wabashije kwitwara neza nk'uko twabitekereza. Rero ndabashimiye ko munyakiriye hano, ubundi turi kumwe n'ibindi byinshi byose. Bo, arakoze, ariko ayo mashyi abiri muhaye umuntu udufashe kuzana amashyi abiri koko ahari mwashoje. Bo, hanyuma kugira ngo tugiye gukurikizaho isomo rya sozo, tugeze kuvuga uburyo bubiri butandukanye bwo gusarura, kugira ngo nawe yabyumvaga ahari ariko ntabwo yari yakaje. Wenda mu ncamake dusobanurira SNV twabyukiye mu kiganiro cyangwa amahugurwa, tuzasarura gute muri uko gufata neza umusaruro mbere y'uko ujya mu mifuka cyangwa ujyana mu modoka. Hari imirimo ibanza. Iyo mirimo twumvikanye ko gushyira kuri hangari ikigori ni itegeko, ni inshingano za buri muhinzi wese mu nyungu z'Abanyarwanda twese kugira ngo tuzarye ibyo kurya bifite isuku. Ikindi ni ugusharika. Twumvikanye uburyo bubiri: ushobora kubitemera hasi gutya byose bimeze, ukaba ufite hangari y'imbariro ukabyegeka. Ngira ngo Nyagatare si ukorerayo, Nyagatare na Gakenke ubonaho bafite hangari nke ariko baratema bakarunda bihagaze. Bihinze ku kintu. Yes, ku buryo ushobora kubireka ukazajya kubikuraho wamaze kumenya ko byumye, wajyanye akamashini wapimye, kuruta kubitema ukabirambika hasi. Ubwo twemeranyije ngo udafite uburyo bwo gukora hangari ashaka ahantu azabitema akabyegeka bikomeza kuba bihagaze. Igihe cyo kuvungura ni amabwiriza azatangwa na koperative tumaze gucekinga buri bahinzi bose ko byamaze kugera ku gihe cyo kuma. Ikindi mu gufata neza, twemeje ko mu matsinda barimo tuzabafasha kubona amashitingi. Hari ahari twahawe n'umushinga SAIF, tuzagurisha ku giciro kingana na 60% ukurikije agaciro ka shitingi ko twayihawe. Ifite ihagaze agaciro k'19,300, ngira ngo tuzayiha umunyamuryango wa koperative cyangwa itsinda ku 11,000 n'andi mafaranga makeya na 600, ngira ngo. 580. Yego, 11,580. Ni ukuvuga ngo 40% umunsi tuzakamusomera igiciro cya shitingi ko twazihawe. Hanyuma zibaye nke twakwishakamo ubundi buryo ku buryo uzakora hangari azaba ashobora gutwikira mu gihe imvura iguye ibigori ntibyangirike. Ubwo twamaze kumvikana ko amasoko yo turayafite, turacyanashaka n'andi, ariko umusaruro mwiza niwo ubona isoko ryiza. Ikindi ngira ngo SNV yibagiwe gusobanura nacyo cy'ingenzi twifuza ko abahinzi bamenya ko gishoboka, ni uko ubuhinzi bw'ibi bigori twabihinze dukoresheje uburyo ubuhinzi busigasira ubutaka. Uko mubibona gutya, mwa babyeyi mwe, ntabwo uyu murima twawurimye, twarahabiye. Ntabwo twigeze turima, twarahabiye. Kandi ugereranyije ibi bigori ukaza no kureba n'ibibikikije, ibi ni byiza. Rero guharura birashoboka gutanga umusaruro ugatera ibigori byawe. Mbonera no kubivuga, abo tubana mu bafatanya mu bakangurambaga abafashamyumvire ba Solid Africa, twamaze kubona ko guhinga utarimye, ubuhinzi busigasira ubutaka, bugira imimaro myinshi. Icya mbere, turengera ibidukikije, tukarengera ubutaka bwacu kutagunduka cyangwa gusaza vuba, bikanagabanya imirimo yo gukorwa, bikanasevinga amafaranga. Uwarimye atanga amafaranga, uwaje gusanza agatanga andi, mu gihe wowe waharuye ugacukura imyobo ugatera. Ni ukuvuga rero bifite.